abeswese gaya mahanga ya jahikanwa kumagare come on come see of all the hills of Africa bicycle riding everybody's watching irushanwa ridasanzwe rigera mu ntara zose tubahaye ikaze muri Tour du Rwanda 2021 kuri iki cyumweru akaba agiye gutangira etape ya mbere ya Kigali Rwamagana ibirometero 115 by'umwihariko muri uyu mwaka nk'uko byari bisanzwe bigenda bisa nk'aho ubwitabire bw'abafana bwagabanutse aho isiganwa riri bugenda rinyura ndetse n'aho rihagurukira bijyanye n'ingamba zashyizweho zo kwirinda icyorezo cya corona virus cyo twabibutsa n'uko kuri iyi nshuro di Rwanda yitabiriwe n'amakipe 16 aturutse mu bihugu bitandukanye ku migabane yose y'isi mu mibare imwe n'imwe iri muri Tour du Rwanda amakipe 3 niyo ayitabiriye ku nshuro ya mbere mu gihe umunyarwanda Nsengimana Jean Bosco ajya kwitabira iyi Tour du Rwanda ku nshuro ya 10 kuva muri 2012 akaba ari agahigo agiye gushyiraho akuye ho agahigo kari gafitwe na Gasore Hategeka witabiriye Tour du Rwanda inshuro zigera ku 9 zose kuva 2009 kugera 2017. Ikindi twabibutsa mu Banyarwanda bane begukanye Tour du Rwanda abagera kuri 3 n'ubundi baragaragara mu isiganwa ry'uyu mwaka barimo Nsengimana Jean Bosco wegukanye Tour du Rwanda ya 2015 akaza Areruya Joseph wegukanye Tour du Rwanda ya 2017 ndetse na Mugisha Samuel wegukanye Tour du Rwanda ya 2018. Navuga ko twiteguye neza twaritoje bihagije navuga ko dutegereje gutangira isiganwa tukareba uko biri buze kugenda umwaka uyu nguyu dufite intego yo gutsinda ariko navuga ko haracyari kare ntabwo twari twatangira umukino dutegereje gutangira navuga ko umunsi w'ejo ari uzaduha ishusho ry'isiganwa yuko tugomba kuzitwara nubwo uyu mwaka batazaza kudushyigikira nk'ibyari bisanzwe kubera covid naho bari mu rugo bari kwirinda covid turabasaba ko bakomeza kudushyigikira kandi tukabizeza ko natwe tuzakora ibishoboka byose y'ibirometero bikeya ahantu hatambika nta kidasanzwe kiri buzemo uretse amakipe ari bwige strategi yo kugira ngo kuko ni umunsi wa mbere barabashaka kubona za mayo ni ukuvuga ngo mayo ya meyer sprinteri meyer grimperi barwanira ya meyer jeune ndetse na classement general amakipe ariko ubungubu amahirwe amakipe yose arayanganya kuko nta nubwo duteganya ko hari buze gucikamo ibice cyane etape uyu munsi ni nka etape isa nk'aho ni nko kwishyushya ariko abahanga bashaka gufata izo mayo nubwo abazabona mayo ku buryo burambye cyangwa bashaka gutanga icyiza cyo gutwara Tour du Rwanda ibataboneka uyu munsi gusa njyewe uko mbibona muri analyse kugira ngo tumenye uko Tour du Rwanda izaba ihagaze mu rwego rwa classement general hanyuma etape ya gatatu ni ukuvuga ngo nituva I Nyanza tujya I Gicumbi aho ngaho nibwo tuzatangira kubona amakipe afite ambition ndetse n'abakinnyi bafite ambition yo gutwara Tour du Rwanda Ni korera mu
mucyo ritarimo amahugu abasiganwa b'ibihugu bitandukanye bahurira mu gihugu cyatubyaye basiganwa banareba ubwiza bwatwo bahaba bareba ibirori nyabyo muri Afurika no hirya yo ikurikiranwa kuri internet na za televiziyo igamije guteza imbere ibyo siganwa mu Rwanda no ku isi abifitemo imano nk'iyo ni mucikwe n'ababiri mbere ya Tour du Rwanda yegukanywe n'umunyakorombiya Brian Sanchez nyuma yo kugera I Rwamagana ari imbere nubwo abakinnyi bahageze bari mu gikundi ariko uyu munyakorombiya twavuga ko ari we wabashije gukanagiza ipine bwa mbere mu murongo
bimuhesha kwambara umwenda w'umuhondo bikaba bisobanuye ko kuri etape yo ku munsi wejo izahaguruka mu mujyi wa Kigali yerekeza mu karere ka Huye ku ntera birometero 120 Brian Sanchez ariwe uzaba wambaye umwambaro w'umuhondo ku buryo abakinnyi bakurikiranye kuri uyu munsi umunyarwanda waje hafi ni Hakizimana Seth akaba yaje ku mwanya wa 14 aho n'ubundi anganya ibihe n'umusore w'umunyakolombiya waje ku mwanya wa mbere Tour du Rwanda irakomeza ku munsi wejo hakinwa agace ka kabiri ka Kigali Huye